Yeah. Ibyo si byo ngira ngo wenda n'ababyanditse bagomba kuba baribeshye. Bashobora kuba baribeshye. Bagomba kuba tutaravuganye. Ninjiye mu kazi ka leta mu kwezi kwa cyenda mu 1966. Nibwo nari ndangije Ecole Normale Pédagogique Byumba. Warubanje Ecole Normale Pédagogique. Normale Pédagogique. Nize ubwarimu. No muri 1995. Muri leta y'ubumwe bw'abanyarwanda. Idolari yari 150 amafaranga y'u Rwanda. Wahisemo neza ndetse wagize neza guhitamo Isibo TV. Ikiganiro ni Sunday Choice Live nkuko kivuga. Tugize rero kuhereza amakuru y'imyidagaduro aba yarabaye muri kino cyumweru. Ni icyumweru rero gisize amakuru menshi, ariko kandi ni icyumweru kiba cyasize abantu benshi bagiye gusenga n'abandi muri gahunda zigiye zitandukanye. Ngira ngo Daniel Rurema wadufashe uko twakira umutumirwa wacu wageze hano kugira ngo dukubite tubangure. Uyu munsi dufite abatumirwa benshi. Kandi tugomba gukoreza abantu amakuru y'imyidagaduro kugeza ku isaha y'isata z'ijoro. Sure. Binkorere nkwereke ukuntu dukora utuntu twacu. Bantu mudukurikiye, uyu muntu tugiye kwakira ntabwo ari umuntu twakira twifashe uko tubonye. Umuntu twakira nkabanza gukurura amakote gato kugira ngo yongere anyegere mu byubahiro bye. Umugabo w'impuguke cyane, ariko by'umwihariko akaba n'inararibonye muri politike y'u Rwanda kuva 59 uko ibinyamakuru bitandukanye bibyandika kugeza uyu munsi. Umwe mu mpuguke dufite zikiriho kandi zigifasha igihugu kugira ngo gisesengure ingingo zitandukanye, by'umwihariko ingingo z'iterambere. Turakwakiriye mubyeyi, usa mvuge mu mazina, bavuga umubyeyi ntibihagije. Yitwa Rucagu Boniface. Ewa, kabisa. Ikaze muri Sunday Choice Live. Murakoze cyane abanyamakuru ba Isibo TV. Ariko kandi hari aho mukabije. Hehe. Nungira urutoki. Urutoki rero ruragana hariya muvuga muti ntabwo ari umuntu dupfa kwakira uko twiboneye. Kwakira uko twiboneye, tugomba gutunganya amakoti n'amashati n'iki byose. Oya, ni umuntu wakirwa mu buryo busanzwe. Ikindi kandi ndagira ngo ndamutse n'abatwumva, nibwo bwa mbere nagira kuri iyi televiziyo. Kandi Ndege n'umunyamakuru wayo Rurema yamaze kuza ndwaye gripe, ndwaye ibicurane, ijwi ntirivuga neza, namwubashye. Ariko nimuza kumva ijwi itameze neza, mumbabarire, nanze gusuzugura Rurema. Abantu ugasuzugura Rurema, buriya Rurema niwe uduhatse. Rurema ni Rurema nyine. Ariko rero nyuma y'ibyo ngibyo, njyewe urasa neza, nkunda ukuntu mwambara, biranyubaka, mba numva rwose mwambaye neza nk'uyu munsi bwo. Ambo? Cyane kabisa. Rero ni ishati iriho umugongo, karavate, ubona ko ari byiza. Y'umweru. Nawe urabimubwiye. Nawe wabibonye. Iyi karavati nta karavati irimo. Ni njye wabimubwiye mbere. Akigera hano. Ariko mbere ati karavati wambaye ntago. Tishiramo karavati. Ibaze ibintu n'umusaza yabonye. Oya. Urambwiye ngo umusirimu babu. Saza ni umusirimu nabo. Ese yo mugurana. Uretse. Ni impano iyo ngiyo azama ari kuragira wabimenere hano. Impano ni impano azanyihe. Bisaba cyane. Ibyo Rurema avuze birakorwa. Eh cyane. Bampaye impano mutumba. Eh, bigomba gukorwa. Turishimye cyane rero. Ikindi kandi nshimye nanone hano. Nshimye ko ngeze muri studio za radio za televiziyo Isibo. Igaragara nk'aho ari abajene cyane. Ikintu kinshimishije rero si uko ari abajene gusa, nuko ari n'abajene bemera Imana cyane. Buriya nawe uri umwemera Imana?
kurenza ahubwo cyane uko Imana yankoreye byinshi byiza kandi ngeze hano rero mbonye urubyiruko biranshimisha ako noneho mbonye rwemera Imana birushaho kuma icyizere icyampa ruriya rubyiruko rwose rubumva rukagana mu cyerekezo cyanyu ikindi nanone mbonye n'abajene babaririmbyi baririmba neza nanjye natwawe aho ni sawa cyane Nskarije batwaye gusa none n'umubyeyi nawe mwihariye mutima. Aho ni sawa cyane ngira ngo impamvu nari mvuze yuko tugomba kukwakira mu buryo bwihariye nuko uri umuntu asanzwe benshi muri twebwe twarakuze tukumva tukubona kandi tukubona nk'icyitegererezo mu bintu bitari bikeya. Ngira ngo tunyuremo abantu gatoya Rucagu Boniface wenda buri wese yagiye amwumva mu buryo bugiye butandukanye ariko uyu n'umugabo wakoze uruhare runini rukomeye cyane muri politiki y'u Rwanda yabayeho umuyobozi ku ngoma ya Kayibanda Gregoire ndetse akomereza kuba umuyobozi nanone mu ngoma ya Juvenal Habyarimana ndetse n'ubwo bakaba yari umuyobozi mu ngoma ya RPF ndetse ubu ngubu akaba ari no mu kanama k'inararibonye kagishwe inama mu bya politike na guverinoma yacu urumva ko ni umuntu udasanzwe dufite kwakira kandi tukicara tukiga kugira ngo buryo inunzi y'ibitabo tuba dufite baba bafite n'amateka asa nk'aho ari maremare manini cyane by'umwihariko amateka akiri prefe cyahoze ari icyitwa Ruhengeri yego ari giye bisomera amateka ukumva kandika nk'igitabo kirekire cyane araza no kubitubwiraho urumva ko ni ibintu byinshi turi buganire ahubwo Bwana Boniface umunsi wawe wagenze neza wageze neza uretse iyo gripe nagize ariko uyu munsi wagenze neza buriya nk'umunsi wagenze neza kuri wowe ni nk'umunsi wagenze gute umunsi mba ntabonye mbere na mbere ntabwo nishimira kuvuga ngo naruhutse no kuruhuka ni byiza ariko ni umunsi mba nasenze Imana nashimira Imana ko yatumye ndamuka nkajya mu rusengero kwishimira nkabona bamwe mu bo yaremye baje kunsura turaganiye kandi tuganiye neza tuganiye ibyubaka igihugu cyacu kuri njye wari umunsi mwiza uba ari umunsi mwiza ni sawa cyane uyu munsi wabashije guterana wowe yego ubuteranira hehe ni hano bugufi Gikondo niho kiliziya yacu iri twe tuvuga kiliziya ntituvuga insengero ariko abo banza ari twe ari mwe muturusha kuvuga ikinyarwanda kiliziya urebye ntabwo ari ikinyarwanda kiliziya gatolika kiliziya ni kiratini urusi kubishyira mu gifaransa Oya, Ecclesia se siko babyita mu Ecclesia. Ecclesia. Eh. Mwere mukavuga urusengero. Urumva ko bivuye ku nshinga gusenga. Ni mwe muvuga neza. Hey. Ubwo ikinyarwanda. Usa ariko namwe araho muturusha kuvuga neza ko muvuga Yesu, twe tuvuga Yesu. Impamvu. Ngira ngo ahubwo nanone ni mwe muvuga neza. Kuko tuvuga Yesu we mwebwiye mushyiraho Yesu mukoresheje inyuguti y'igifaransa n'icyongereza ibiri inyuma ubwo rero twebwe dushyiraho ZD y'ikinyarwanda ubwo twembi tuvuga neza kuko tuvuga umwe yego yego ni sawa cyane buriya sinzi hari abantu benshi usanga biterwa nuko babyumva ariko ugasanga umuntu ntago ari fine ntago ameze neza kuba yasharinga cyangwa yabwira abayasangiza abantu ibigendanye n'ubuzima bwe mu bijyanye n'umuryango sinzi nimba we hari icyo bigutwaye kuba twakubaza Boniface Rucagu ni umugabo w'abana bangahe papa w'abana bangahe afite acyafite umugore ibintu nk'ibyo ngibyo ye ni umugabo w'abana batanu acyafite umugore kandi abo bana bose barakuze ubwo bucura afite imyaka ingahe ehe bucura ari muri Amerika afite imyaka 25 imyaka itanu akari muto
ariko ari muto kuba ariko iyo myaka nange mubuza kuba bucura eh none wagira ijana ubukire bucura ubwo ubwo imfura yo noneho ubwo nifite abuzukuru yaguye abuzukuru oya ihaye imana ntabwo bigishimisha nka kera. Kera abuzukuru bakujyaga imbere bagateta bakakuganiriza. Ariko abuzukuru bose urababona? Eh, abandi muri telefone. Ufite umwanya, nabo niho bafite umwanya. Eh. Ubu ni byiza rwose kugira abuzukuru. Kugira abana. Ariko ikoranabuhanga ririmo rirasenya imiryango. Yego. Ariko mwarimo wabona ufite nk'abantu bateraniye nko muri isare muganira mukora ubusabane wenda mwazanye nk'ibigori mukabisangira ikigage ariko ubu ngubu usigaye ushaka abo mugisangira ukababura cyose kiba cyabonetse nibura ikigage ahantu hari abana kiraboneka se cyabura buri twakomaza tukavuga ngo 200 tugaterateranya tukagura ikigage numusuru wende ibintu by'ibigage senye njya menya makuru yabyo ariko adani wowe wayamenya dani nubwo agiye mu rusengero ariko ibintu by'ibigage ndumva bikubira kuri za bwo namubarije ngo aretse no kunywa ngo kunywa byo ariko kubera ko ari umuco nyarwanda babu buriya mbona kubwira ati somaho nyabona njye mu bandi bagabo acyo bitwerekana Yesu yasanze abantu baganira avuga ati nta bagabo baganirira ku mazi umwana w'i Nazareti aravuga ati shwi je muganira kuri aka kantu kakagage cyangwa kumuvinyu sibyo papa mu kiriziya yacu gatolika ngero na batijwe mu kiriziya gatolika mu kiriziya yacu ikibi no kurenza urugero mu kurya no mu kunywa byombi yego byombi birajyana birajyana ntugire aho urenza urugero asigaye n'ubuzima dore ejo murebe asigaye n'ubuzima dore ejo mundi abantu barimo twari turi ahantu bari kwibaza bati ese kubera iki polisi ifata abantu ngo batwaye basinze kandi nta gapimbo babahaye ngo bajye banywa bipima barebe ko barageza ku gipimo barebe ko bageza aho kuri kumva ubu uri kunywa n'ubuzima ngo nakigejejeho urugo wowe ukiyumva ukumbura cyameze neza ubwo rero polisi yagashyizaho kudupima mu mutubari ukajya unywa wipima urebe ukavuga ah ngiye kuhagera reka nitahe ariko rero niba tuje kuri polisi nge ndibuka polisi itaragenzura abanywa inzoga batwaye imodoka impanuka zabaga yego zahekuye abanyarwanda zahekuye abana b'u Rwanda zahekuye igihugu ariko aho bazaniye kuwapima ndababwiza ukuri impanuka zaragabanutse yego dukwiye kubishima rwose cyane dukwiye kubishima nubwo impamvu navugaga ibyo bavugaga bati yego nubundi batwara banyweye bakabafata yego nibyo baba nabarinzi buriya rega imana ibinakurinzi iyo polisi igufashe watwaye wanyweye ikakugendeka kubika iminsi itanu wasanga wari kugenda ukagonga ukanateza n'ibindi bibazo ugasanga wishe n'abantu n'iki n'ibiki byo ariko abati none se tuzatubwirwa n'iki gipimo nimba twakigezeho oya polisi iravuga iti niba wanyoye inywa rwose birakureba idagadure ariko mu gutaha uhamagara umushoferi aho ngaho akugeze mu rugo ntabibuza kunywa ariko imubuza kunywa ngo atware imodoka yego ni sawa cyane kabisa kandi turanayishima polisi y'igihugu buriya ni rumwe mu rwego rukora akazi katoroshye nyine nabashije kubibona hari imirimo myinshi cyane tuba tutamenya polisi y'igihugu ariko ibidasanzwe ushize bambwiye ka kantu njya kukaverifiya kantu k'abantu baturuka mu ntara baje i Kigali batazi biragenda bite polisi irabafasha polisi irabafasha gato ihita ibafasha kabisa ni sawa cyane ngira ngo tujye kuganira rero na Bwana Boniface ku bintu byinshi bigiye bitandukanye ariko turaza kwibanda cyane ku
umwuga wa politike we ndetse na byinshi mu byerekeranye na politike y'igihugu cyacu cyane yuko ariho hantu abarizwa ubwo natangira mubaza ibitangazamakuru byinshi n'amakuru ari hanze avuga yuko atangiye umwuga wa politike ufite imyaka 15 nibyo by'ibinyamakuru bivuga nibyo ure nta bavuga ko ari umwuga wa politike ahubwo nagiye mu nama za mbere za politiki muri 59 yego gwarufite imyaka ingahe nari mfite nimba bavuga ngo 11 cumi urabona navutse muri 46 59 nari mfite 13 mu by'ukuri niho na nari mfite umutware bitaga kera umusushefu unkundaga kandi amashyaka nibwo yaratangiye kuza ari ku ngoma y'umwami by'amashyaka rero njye ntabwo numvaga ibyo ari byo ariko umutware arambwira ati uri umwana mwiza ndagukunda ariko ntuzajye muri ariya mashyaka asenya ubumwe bw'abanyarwanda ati kandi ubwo uri mutoya ntabwo ubizi ntabwo uzi ko bibaho uyu munsi uyu n'uyu uzaze tujyane mu nama y'ishyaka ryacu noneho wumve uko tuvuga ubumwe bw'abanyarwanda n'akamaro kabwo mbibwira ababyeyi banjye barabyemera mu gitondo umusushefu arantwara bantwarana n'abandi basushefu abanjye hari hariya mu gasiza ka Rulindo hariya Rulindo hariya munsi ya ekiliziya ya Rulindo niho hari agasantere kitwa Gasiza tugenda tugiye mu nama ya Runari niyo sushefu wanjye yewe yambwiraga ko ari mu ishyaka rya Runari ryubaka ubumwe bw'abanyarwanda yego kandi ni nayo magambo nicyo avuga muri mu Gifaransa noneho rero tugeze duhura n'akaga gakomeye yego dusanga abantu baduteze tugiye kugira neza neza aho inama ibera bati muje mu nama yihe tuje mu nama ya Runari bati rero turabakubise bati igiti kirababonye akakanya batumanura mu modoka imigeri ibiwando amahiri twirukansa ngira nari muto ni nirukanka mu bantu abandi barakubitwa ari rukanka bare noneho mukwa ku kusesera nirukanka mu bantu ngeze aho ndahagarara bona abazungu ba bahagarikiye umuntu wari ugiye gukoresha inama noneho batanga baravuga ngo uyu munsi yagombaga kuba inama ya Runari none twayivanyeho ahubwo inama iraba ni ya Parme Hutu aho muri iyo nama nibwo numviye amacakubiri bwa mbere ubwo harimo 59 59 ku myaka 13 n'itatu bararika rwose abanyarwanda utazongera kumva abatutsi utazongera kubaha agaciro kwari abagome kwari indyarya ibintu byinshi nakwirwa nsubiramo hano ariko bwa mbere mbyumvise mfite imyaka 13 ahandi nabyumvise ngira ubwoba cyane nkubikeho nuko badukubitaguye no guhuragura mu kinyarwanda ahubwo abakuru bahuye n'ibyago cyane kuko abaguri mukuru ni k'inkoni ziyongera cyane wakwitwagiza abato noneho rero ubwo inama irarangiye ubwo aba bakubitaga bari bande hari abaturage baho ngaho abaturage gusa batifuzaga inama batifuzaga inama barayifuzaga ariko batifuza inama ya Runari
bifuzaga baje mu nama ya Parmehutu. Kubera ko twababwiye tutazi neza ko ari bibi, tubabwira ko tuje mu nama ya Runari, bati ati imwe twashakaga. Turabakubise rero. Igiti kirababonye. Ubwo rero inama irangiye, ntagiye nshakisha abantu b'iwacu bo bagiye kure rwose ngo batabica ba sushefu. Nuko dusubirayo, nuko noneho sushefu agenda ambwira ati mwana wanjye ibyo nakubwiraga wabibonye. Ugize ibyago ntabwo wumvise ibintu byiza by'ishyaka ryacu, atawumve wumvise bya bindi nakubwiraga byo kwirinda kujyamo bisenya ubumwe bw'Abanyarwanda. Mu by'ukuri urebye no kwirinda ivangura, urebye bikwiye ku babyeyi no kuri uwo musushefu. Uko rero niko bavuga ko nagiye muri politike, yego, mfite imyaka 13 muri 59 nari mu mwaka wa kane. Yego, ahubwo se ko numva umunsi wawe wa mbere wo kugerageza kujya muri politike wabaye mubi, wakomeje gute kuyikomeraho ukavuga uti ngomba kuyigumaho kabisa? Mbere na mbere ababyeyi, icya kabiri uwo sushefu. Yego, mujye mukuntu abana mujye mububaha. Uwo sushefu yajyaga ku meza akampamagara tukajyanaho, icyariye nkarya icyo. Numvaga ngomba kubahiriza inama yampaye, ariko zisanga iz'ababyeyi bampaye. Icyo cyatumye rero nshobora kwirinda ivangura iryo ari ryo ryose. Muri 33 niba nibuka neza nibwo bwa mbere wari ugeze muri, navuga noneho, muri guverinoma nyabyo, muri leta iyoboye, yari nyuma y'umwaka umwe byonyine u Rwanda rubonye ubwigenge bw'Ababiligi. 63 wari ugeze imyaka ni 17 ku bwa Kayibanda. Bivugwa ko wahise winjira muri guverinoma ugahabwa umwanya, byari byo? Oya, ibyo si byo. Ngira ngo wenda n'ababyanditse bagomba kuba baribeshye, bashobora kuba baribeshye, bagomba kuba tutaravuganye. Ninjiye mu kazi ka leta mu kwezi kwa cyenda mu 1966. Nibwo nari ndangije Ecole Normale Pédagogique Byumba. Warubanje Ecole Normale Pédagogique? Normale Pédagogique nize ubwarimu. Nge nibwo nize. Warize amashuri yisumbuye? Yisumbuye. Warangirije mu bwarimu? Ndatashye mu mwarimu. Imyaka 20 yawe? Iyo imyaka 20 yuzuye. Yego. Bo bigeze muri 68 abaturage bati turagutorera kuba umujyanama wa komine. Ubwo ntagiye kujya muri politike noneho. Muri 69 bangira umuyobozi w'amashuri inspector mu makomine abiri. Icyo gihe yitwaga makomine. Inspector ku myaka 23 jejwe kuyacunga yose. Muri 70 bo barashima bamvana muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, bamvana muri Minisiteri y'Uburezi, banjyana muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, bangira umukozi mukuru wa Prefectura ya Kibungo mu Burasirazuba. Yego, muri 70 umukozi mukuru wa Prefectura namugereranya na PS wa province. PS permanent secretary. Yego. Kuko niwe warebaga iby'abakozi bose. Umunyamabanga uhoraho. Yari yitwaga, icyo gihe yitwaga fonctionnaire principal mu Gifaransa. Nicyo niyo bitaga aba fonctionnaire ubundi aho ngaho. Fonctionnaire principal. Yego. Ubwo rero biracyari ku ngoma ya Kayibanda. Bigeze muri 71 bangira sous-préfet wa prefecture ya Byumba. Ubwo yari bagari nkande ugeranyije ubu sous-préfet
se nka vice mayor oya Se ndamugira nnye nande muri cyo gihe kuko prefecture abagire hejuru ya district ahari yabagire hejuru kure cyane yabagire utakarere urumva ruhengeri ngubwo ngubwo wenda mugiranye wenda nka na directeur mushinzwe imiyoborere myiza mu ntara yose Munharayus. Cyangwa ungirije wenda guverineri. Oya ubundi, ubundi aba sous-préfet babaga yagira préfecture yagiraga babiri. Bungirije préfet. Nibo bari abajyana mabi. Nibo bari bamungirije. Aba sous-préfet babiri. Yego. Ubwo muri 1972 rero nibwo nabaye sous-préfet. Hanyuma muri 1972 baranyimura banjyana kuba sous-préfet nanone muri préfecture ya Ruhengeri yego nuvuga bakuvanye mu burasirazuba bavanye mu burasirazuba mu majyaruguru batagujyana mu burengerazuba banjyana ibyumba yego mvuye ibyumba banjyana mu burengerazuba Ruhengeri Ruhengeri ntabwo ari ntabwo mu burengerazuba Majaruguru. Musanze se nari mu Majaruguru. Cyane. Kodani. Nicyo cyicaro cy'Amajyaruguru. Nicyo cyicaro cy'Amajyaruguru. Ubwo rero nahageze urebye mu mpera za 72 ntangira 73 aho ngaho. Ariko wari umwaka mubi cyane. Umushyigara rekire ku ngoma yande. Yakayibanda n'ubundi umwaka mubi cyane w'imvururu mu baturage imvururu mu mashuri imvururu mu nzego z'imirimo ya leta nibwo mwumvaga ngo abanyeshuri birukanye abandi banyeshuri abakozi birukanye abandi bakozi abaturage barimo gusenyera abandi baturage bakabica yego ubwo Habyarimana akora coup d'état akavanaho Kayibanda nari sous-préfet mu Ruhengeri yego itangazo rivuga ko batuvanyeho n'aba préfet ko imirimo twakoraga irakorwa n'umuyobozi w'ingabo n'abamwungirije yego aribwo basesaga byose ari guverinoma ane kwinga amategeko ari inzego zose ubwo cyari gisigaye tutegereje no gufatwa ko twarakonyeranye na Kayibanda tugatekereza ko dushobora no gufungwa yego tuguma mu rugo batubujije kuva mu mago yacu ibyumweru bibiri byose mu byumweru bibiri rero nibwo abari bakoze coup d'état batangaje ko basubijeho ubutegetsi bwa préfecture kandi ko bashyizeho gouvernement aba préfet bariho hasubiyeho mbarwa banza ntanabo bose bajyanye n'ingoma ya Hirima n'ingoma rwose aba sous-préfet banza twara ngiye kumva numva basubijwemo numva ngiyemo ariko noneho bamvana mu Ruhengeri banjyana igisenyi ariyo ruva bavuye iki gihe yego ubwo hari mu kwezi kwa karindwi kuri tariki ya 16 z'ukwezi kwa karindwi 73 igisenyi sinatinze cyane byageze muri mu mpera za 73 mbona banyimuriye muri prefecture ya Gitarama narahakoze cyane ni naho mfite inshuti nyinshi cyane cyane ubwo muri Gitarama wakoze ryari nakoze mu mpera za 73 74 yose nayimaze
igitaramo yego iya ayara makomi ni suprefe nyiri suprefe ayara makomi ne ya igitaramo yose na ntongo burayizi yo ntongwe ntongwe mayaga ntongwe na mugina aho nga cyane naho ari turabasuhuje ni watu oya nanye ndabasuhuje cyane kandi baranzi baranankunda cyane aho bari rwose bagira amahoro yego tutarakomeza mu byerekeranye no kukuntu wayikomeje ugende uyobora urumva ubutegetsi bwarahindutse ariko warufite ubwoba yuko bashobora wenda kubafunga nk'abantu bakoranye n'ubutegetsi buvuyeho ariko ntibyaba ariko bigenda ngo barakomeza barabifashisha byaturutse kuki mu byukuri ubundi icyo kibazo gikunda gusubizwa n'uwagusubijeho kuko abariwe ufite impamvu nyazo yakuvanye mu bandi akagusubizaho ariko nshishirije nkurikiye n'imirimo nuko byari byifashe imbere ntabwo nari nijanditse mu bibi byakorwaga icyo gihe kandi leta ya Kinani yagiyeho ivuga ko ihagaritse amatiku y'ivangura ry'amoko n'uturere yego ndetse mu minsi ya mbere yagiye ifata abantu bijanditse mu gutwika mu gusenyera abaturage ikabafunga nge naje gutekereza ntari nuko ngewe ntabyivanzemo yego nicyo natekereje ntabwo ari cyo nabwiwe nibyo watekereje ntabwo ari byo wabwiwe amakuru menshi ubusanga hano hanze abantu batayahuza ugasanga abantu bari gusharinga amakuru cyangwa se guhanahana amakuru bamwe batazi umwe akosanga arakubwiye ngo hari nk'abantu ugeze kugera numva abantu bari kuganira ngo ngo Kayibamba ndabamaze kumukuraho kumutera kudeta ngo bamufungiye ahantu ngo imuhanga ngo kugeza apfuye undi ukumva ari kuvuga ngo byagenze gutya ariko wowe wari uhari kandi wari n'umuyobozi kuri iyo leta ndetse n'iyakurikiyeho nyuma y'uko Kayibanda bamukuyeho nk'umuyobozi byaje kumugendekera gute yarafunzwe yajyanywe mu rugo yarafunzwe ariko ntabwo afungiwe muri gereza mwumva bavuga oya umunsi wo kumukorera kudeta baramujyanye bamujyana mu karere ka Burera ahitwa Irwerere muri Izare yego Izare rero ubu ngubu niyo yahindutse rabu yego Izari niyo yabaye rabu Izari niyo yabaye rabu cyari ikigo cy'ubuhinzi ikigo gikuru cy'ubuhinzi bw'u Rwanda yego iki kigo rero na n'ubu ayo mazu yacyo aracyahari mu karere ka Burera yego meza ari ahantu hari hejuru ari akayaga niho cyakoreraga nicyo gifite cyakoreraga ahantu hagiye hatandukanye icyicaro gito icyicaro gikuru cyari muri Zari rubona Huye ariko ayo yari amashami yacyo ariko aho mvuga naho hari heza afite ubwatsi butoshye nk'aha ngaha tubona hejuru y'imisozi hari akayaga gahoraho gatanga ubuzima rwose hitegeye urugezi rwo kwa Basebyo ba Nyirantwari ndetse hitegeye n'ibiyaga byo mu majyaruguru yego ariko kikaba kizitiye ku buryo kujyamo ntawapfaga kujyamo byoroshye nk'ibigo byose Kayibanda rero bamumaze kumukuraho bamujyanye mu nzu yari ishinzwe kujya yakira abashyitsi basuye Izare niho yabaye niho yafungiwe yajyaga no kuburana aburanira mu Ruhengeri
araho bamukuye yego amaze kuburana bamukatiye urubanza rwo kwicwa noneho bavuga ko icyo gihano kizashyirwa mu bikorwa perezida w'igihugu ubwo ni Habyarimana amaze kubyemeza babishyiriyeho Habyarimana Habyarimana avuga ko igifungo cye bakigira igihano cye bakigira batamwica ahubwo bavuga kumufunga burundu bamaze kuvuga ko bazamufunga burundu nibwo bamuvanye irwerere aho ngaho nako muri Zare muri Burera baramumanura bamujyana muri komine Nyamabuye aho mwita Muhanga iwe mu rugo rwe abariho afungirwa kugeza yitabye Imana eh nuko uvuga ngo we yafungiwe iwe mu rugo rwe kugeza apfiri aho ngaho neza rwose Urumva ko abantu baba bavuga amakuru atari yo eh bavuga amakuru atari yo bavuga amakuru atari yo kandi aya baramo Imana nyuma y'igihe kingana iki papa 77 none yitabye Imana muri 77 ngo ni nyuma y'imyaka 3 yonyine bamurebye bamuteye kudeta bamuteye kudeta ese wenda tutarajyana kure ubona nk'ubu ngubu wasanga mu mashuri n'ibyo twize nk'ubu ngenzi ukuntu Kennedy yarashwe wahoze ari president wa nabandi ba president bagiye batandukanye usanga tuza amateka n'amara y'isi ya mbere n'iya kabiri ariko ugasanga ibyacu ntabwo tubizi cyane nk'ubwo rwose aho hantu hageze bari kuvuga ngo reka da ukayibana ngo bamufungira ngo bakajya bamuhanga umunyu gusa umunyu ngo ikiro cy'umunyu ngo saa sita ngo ni byo ngo yaryaga ngo biragize ngo biramwicanga amatama ngo arabyimba umunyu w'ikiro w'iyo nkuru nta muntu utarayumvisha nawe barayikubwiye se ikiro cy'umunyu saa sita n'amasaha we barayakubwiye umuntu aguha ibijumba bibiri akagukubita n'ikiro cy'umunyu okay ni sawa cyane ubwo nuko nguko byagenze hanyuma wowe nubundi uhita ukomeza na leta ikurikiyeho urakomeza ujya kuba suprefe nubundi no muri Gitarama n'ahandi hagiye hatandukanye kugeza noneho na ya leta nayo ivuyeho yego ndagira ngo umenye ishusho icyo gihe ukorera iyo leta wowe wabonaga ikora gute iyihe iyi leta ya Habyarimana kuko urumva mwahisemo ukomezanya yego ure mu byukuri leta Habyarimana na leta Kayibanda byakoze kimwe uretse utuntu tubiri dutandukanye yego ako ni ibintu da kubwa perezida Kayibanda imyaka ibiri cyangwa itatu yarashiraga mu Rwanda akaba imvururu abahutu bagasenyera bagatwikira abatutsi nibura buri myaka itatu yego buri gihe ndetse n'icyo gihe ajya kuvaho hari ibyo bintu byo kwirukana abanyeshuri mu mashuri abanyeshuri b'abatutsi kwirukana abakozi b'abatutsi mu mirimo ya leta gutwikira no gusenyera abaturage no kubica abakoze kudeta bayowe na Habyarimana bitwaza icyo bavuga ko ibyo bintu ari ibyo baje guhindura babihinduyeho gato kuko kubwa Habyarimana ntabwo gutwikira abatutsi ntabwo byongeye kubaho ndetse no kubatoteza oya ahubwo gituma mvuze ko usana bakoze kimwe kandi wumva hari aho batandukaniye nuko kwa Kayibanda bahoraga batoteza bica abatutsi ariko kubwa Habyarimana ntibongeye kubatoteza ngo babice ahubwo babikoze ku buryo bw'amayeri yego bwa sisitemu batishe ariko bica wenda
kubundi buryo cyane cyane nko gutanga imyanya mu mashuri bashyizeho icyo bitaga yiringaniza mu gutanga imyanya mu mashuri yego no mu kazi kandi iryo ringaniza rikajya no mu turere umuntu n'ibintu abantu bagomba kwitondera umuntu yumvise uwavuga iringaniza yakwibaza impamvu tuvuga ko ari bibi kandi ari ukuringaniza yego aho rero ribe ubundi kuringaniza ntabwo ari bibi ni ukuvuga ngo abantu banganye ariko noneho mu bizame hashobora kuba makarengane niba baravugaga bati abatutsi bajye bagomba kugira imyanya 14% ni byiza ariko bashobora kuba gutsinda bafite amanota menshi bagera kuri 20% abo batandatu barenze bazabura imyanya yego kuko bazavuga ati imyanya yanyu iruzuye kandi hari abandi batandatu bagize amanota yifuzwa aho niho habera habi kuko mu bizame bakwiye gukurikiza amanota ntibakurikize kuringaniza bagakurikiza buri wese ubushobozi afite hanyuma bikaba ari byo bituma ibintu bikomeza icyo rero tabaye kibi ku bwa Habyarimana ikindi ni mu mirimo nabyo bikabuko hanyuma rero igituma avuga ko bakoraga kimwe nuko manifest yego ya MLND ubwayo byanditsemo neza ko yagombaga gushingira kuri revolution ya 59 ari nayo abaparimutu bagenderagaho urumva ko mu by'ukuri ideoloji barayisigaranye ako babu twahoze tuvuga ku bijyanye n'amateka tubaza n'undi papa rumwe mu bantu reka bivuge mu kinyarwanda nyacyo akoze ku ifaranga kare nyine none ifaranga navuga rya leta njya nibaza amafaranga wakiriye ya mbere y'umushahara yego yarangaye yari amafaranga 2000 avuye muri leta yego n'umushahara wakiriye nk'umukozi wa leta yari amafaranga 2500 2500 ku kwezi bibiri akusubwo ari menshi ndashambwi yakoraga iki papa yaguraga imodoka urimo se yaguraga ngaya reka duhere mu byo tunywa ubu ngubu inzu hari inzu umuntu yishyuraga yo gukodesha barakodeshaga nawe hari abakozi bakodeshaga ubwo nko ku kwezi inzu arangahe nka 300 aha ubu ni amafaranga ari menshi urikumva ayo se turu no no kurya byo byabaga ari nk'ubuntu ibyo kurya rwo byahedaga no kugeza muri 1995 ikiro kibirayi cyari amafaranga 3-5 neza munsi y'icumi none se izi ngizi nzoga ubona za primusi yaguraga nk'amafaranga nka 40 ingahe yari 15 aho urari nkabije none wewe uri kuvuga ngo 2500 naya ni nk'amadolari ifaranga ry'u Rwanda ryari rikomeye ni nk'amadolari ayo ngayo sha wahembwe 2500 none se urumva atari nk'amadolari wowe urumva nimba inzora 2300 wakodesheje none babu nk'abasore twese turi kimwe wakiriye udufaranga ko tugira ibintu twitekereza ndaza gusohoka ndaza kugira ahantu njya 2500 byagenze bite inzu yari 300 ariko we ntabwo yavuze ko yakodeshaga ndashyira kuri general yari 300 wenda tuvuge ko yakodesheje 2200 nk'umuntu w'umusore noneho wari uri muri iyo myaka nyine venti uraha wayakoresheje iki ugomba kugura ukagura igare riryoshye ryangahe
uziko naryo ryaguraga 2500 igare cyari rihenze rihenze cyane tu pinebaro ugakora igihe kirekire kugira ngo urigere bo kugira ngo igare rya 2500 amadorari ukagura imirimo mu giturage imirimo imurimo ugura nkangahe ahubwo tujye ari umurima nigeze kugura nkaye umurima nige mbere na mbere naguza urutoki nanunda cyarufite urwo naguze mbere urutoki rwa mbere na urutoki naruguze amafaranga igihumbi urutoki urutoki rw'umurima runini munini aho munini igihumbi iki kimwe igihumbi iki kimwe na amadorari wowe yabaga ari nk'amadorari n'umuntu ubwo ni nk'umuri ryari muri 68 n'umunani taratu n'umunani igihumbi cyaguraga urutoki runini cyose none umuntu arambwira ngo sindagura sindagura inzu kandi yaraguze muri icyo gihe babo murakamenya ngo sindagira umurima kandi yawe uguze igihumbi ariko nawe ugomba kumenya ngo kugira ngo uyakorere byagendaga bite utayitiranya nayo ubu ngubu se niyabonekaga I'm going to go to the house. Jede ubwa mbere na yarya gagashira. Ewe nibwo buzima twibereyemo. Umusore wese. Ubango yajyaga kuza uri mu madeni. Ni mu madeni rwose. Ufite ikaye wandikaho umucuruzi hariya. Rudongo hiye no muri n'igihugu. Neza rwose. Eh, Dani ntabwo byabaga byoroshye. Kuko wabonaga nk'abavandimwe baje hariya. Udukazi tubiri. Ubwo tukaba turi nkanga dukaze tubi fata 15 ukube 12 ijana 80 50 na 5 kuri turosa ye wasengereraga abantu none ubu 300 ariko nyine nuko nakorerwa byose babitandukanye ndani no kuvuga ngo ibiye birahinduka uko amafaranga agenda atagaciro no kuyabona no kuyaspendinga byose ya rukuntu nicyo nyine bita economy y'igihugu ndibuka kugira ngo menye n'agaciro k'idolari muri 90 nagiye mu Bubiligi yego baravuga batugomba kujyana amadolari ngiye kuvunja sa mbona idolari rimwe ari amafaranga 70 reka nimutangaze no muri 95 muri leta y'ubumwe bw'abanyarwanda idolari yari 150 amafaranga y'u Rwanda ngenzi idolari hanze idolari ndi menya bwa mbere ngo urivundwa ngaya yari 510 hari ushobora kuba utari moto Sisigaze muza 2025 se nimba naramenye dolari 2025 nkiri umwana urumva wowe waruzi bitoki 2025 ari umwana ntari umwana nyine nese Bisaba cyane twigarukire gato kuri urugendo rwa politike ubwo rwenda waruri kuri dusangiza ariko none reka tugere muri 93 n'ubundi yarakiriho leta ya Habyarimana kugezaho igitangazamakuru bakitaga Kangura cyagushyize mu kinyamakuru cyayo kivuga yuko ndetse hari n'ibaruwa wanditse ariko uyihakanira kuri cyane ikaba yari ibaruwa yavugaga yuko muri iyo baruwa ushobora kuba waratukagamo inkotanyi n'ibindi byo bitandukanye ariko urayihakana kubera iki wahisemo kuyihakana kandi warabonaga ko ubutegetsi bukiriho ahubwo byagashimishijwe no kuba watutse izo nkotanyi si n'ibyo gusa ahubwo ahubwo icyo kinyamakuru Kangura bari banyitiriye kimaze gusohoka nageze mu mujyi wa Kigali mvuye iwacu mu majyaruguru ariho hari mu Ruhengeri yego ngeze kuri rompoint
imbaga y'abaturage irampagarika. Mhm. Dagara. Bati turashaka kugushima. Oya da. Uri umugabo uri intwari. Yego. Wakoze ibintu byiza cyane. Mhm. Nibiki bati wazibwiye iginkise. Bati zo nyenzi ngotanye. Mhm. Ye. Bati n'abatutsi wababwiye bati. Bati va mu modoka. Mhm. Tuguheke tukuzengurutsa umujyi wose. Yego. Uri intwari. Abandi babivugaga ariko bakavimvika. Ariko we watinyu turabyanze. Weruye. Goro nibwo misengira ubwoba. Nese ni biki? Batise ni batwandikiye ntubyibuka. Mhm. Ya, imurike muzashimira ibyo nakoze. Kandi nemera reka mbanze kujya gushima. Nako mbanze kujya gushaka iyo nyandiko nyisome nitonze. Mhm. Ndagenda njya aho abana basomera bagurishirizaga ibinyamakuru hariya imbere yo kwa Rubangura. Ndakigura ndagisoma. Uko ngisoma ngenda ngira ubwoba n'ubwoba kurushaho. Irangiza noneho nanogekaye rwose. Wanoze. Nanogekaye. Eh. Ibi bitutsi bimeze bitya. Uko byari bimeze rero hano ni kuri televiziyo abantu bose barabyumva. Uzashaka kumenya uko byari bimeze namurangira iyo numero. Kangura numero 46 nimo byanditse irahari. Ariko sinabivugira ha. Byari bitutsi bikomeye cyane. Ibitutsi ku buryo wari ubibonye. Wacana itanura amezi atatu. Noneho ugafata umuntu witwa Rucagu. Ukagenda ukamujugunyamo. Yego. Akaba ubwo ukumva ko hari gukoze urangije ikibi cyose kivanyeho. Ndavuga nta aha. Njewe nararezwe nderwa n'ababyeyi. Bamimi ico myiza. Mpura na su chef wanjye. Arongera ro yuzuriza ababyeyi ibintu ntabwo nshobora kwemera ko binyandikwaho nabaye hantu henshi mu gihugu mbana n'abantu bo mu bwoko bwose arabahutu arabatutse arabatwa abantu twaganiriye abantu twasangiye bari buze kubona ibi bintu babone ati mbese Rucagu twabanaga aruriya umbi nuyu atwihishema atwihishema ameze kuriya nta ibi ntabwo ushobora kubyemera nanone sinabwo watekereza ku mugenga bari bagiye kuguha ukavuga uti nanone gushimirwa icyo wakoze nicyo cyaguha agaciro yego ariko gushimirwa icyo utakoze dabura nubwo cyaba ari cyiza ubusubaza akaguzengurutsa mu mujyi wose avuga ko ari wewe uwasinye inzu yitwa Prestige. Wakumva umeze neza nonese kwifotoreza ku gipangu cy'abandi nubwo cyaba ari cyiza utakoze ntabwo wabyiyumvamo noneho rero umva ikibi ndavuga nti oya ngomba kwitandukanya nacyo ndabizi bizantera ibibazo hari abumvaga bikwiye kuba gutya na leta ishobora kungiraho ibibazo ariko nkavuga nti birutwa n'uko nahura n'ibibazo muri politiki ariko nibura abaturage bakazavuga bati nitwe yaziraga niko gufata rero cya kinyamakuru njya muri senide niho hari ibiro byacu ndandika vuba nyuma ya saa sita nari maze kubona kopi zihagije nsubira mu mujyi ndeba abana bacuruzaga ibinyamakuru ndababwira nti rero inshuti zanjye mbazaniye aya matangazo nandikiye abasomyi ba Kangura mumbabarire buri kinyamakuru cya Kangura cyose mugifungure mujye mushyiramo ibarwa none uzagura Kangura azajya ajyana ni barwa yanjye nuko ni
nitandukanije nabyo ni nayo iriya barwa mwabonye nyakwa ministre w'umwe bw'abanyarwanda aherutse gutangariza abanyarwanda sinzi uko yayibonye ahubwo ari njye wayimuhaye ariko yarayivumbuye aza kuyitangaza nyirango wayibonye izenguruka kumba Bizimana nabonye nabivuga nuko muri 93 yego ariko sibyo gusa buriya ministre yabonye iriya hari n'izindi nyinshi hari n'izindi nyinshi nanditse rwose hari n'izindi nanditse nitandukanya nabari banditse ko ndi muri escadro de la mort ndavuga nti ibishoboka escadro de la mort se bonye ara bahera escadro de la mort wari umutwe ushinzwe kwica abatavuga rumwe na MRND na perezida Habyarimana noneho ngiye kubona umuntu bashyizemo ndandika bari babyanditse mu gifaransa bana perezida ku perezida François Mitterrand w'Ubufaransa bamuha kopi nanjye mu gusubiza namuhaye kopi mvuga ko ntemera na rimwe kujya kubana n'abo bantu mu mutwe wabicanye anditse amabarwa menshi cyane yego wanditse amabarwa menshi icyizere se ntabwo wumvaga ko bishobora nyine guteranya n'iyo leta uri gukorera ubuzima ugasanga burahindutse kubera ukuntu bari gukomeza bagushyira ibyo bintu kandi ukabihakana mu by'ukuri nabibabwiye numvaga narabibonaga ko nshobora kugirana ibibazo na leta ariko kavuga ni abaturage njye nari umudepite utorwa n'abaturage kandi abaturage banhoraga ntabwo ari abahutu gusa yego ntabo moko yose nibumva ko nazize imvugo yo kwitandukanya ni ivangura rya moko nibura hari abazasigara bavuga bati nitwe yazize ararenganye yakundaga abantu none arabizize bavuga nti byaba byiza kuzapfa inyo abaturage bakazasigara bamvuga neza yego ko hari yewe ndagira ngo mbabwire ko no muri 93 hagati y'ukwezi muri 93 inkotanyi zarateye igitero gikomeye gifite imbaraga zigera hano hepfo hano i Rulindo hano za Shyorongi njye rero ubwo nawe sinashobora kubona aho nyura kuko inzira nagombaga kunyuramo niyo zari zafashe navuye mu rugo n'amaguru imodoka nzitayo ndaza ngeze muri za Kigali nazanye n'abaturage bajya bamvuga aho bajya bavuga ngo burya bashyiraho ibintu byinshi cyane ngo kugira ngo nshobore kugera muri Kigali ngo nakenye imyenda nk'iy'abagore ngo noneho mpeka umwana ngo heka umwana ngo noneho nitega mu mutwe ibitambaro by'abagore ngo nifuruka uritera nditera ngo ngenda nk'umugore ngo kugeza nibyo wambeshyira nagiye nk'abandi ngende n'abaturage noneho ngeze muri Kigali abanyamakuru baraza barambaza bati ba radio Rwanda barambwira bati uri umunyapolitiki wa mbere wafatiwe muri zone inkotanyi zafashe tubwire ububi bw'iyo ntambara ndabuvuga cyane cyane mvuga ko abaturage bacu bari mu kaga ko kuba muri za blende n'indwara z'ibyorezo za macinya imbi impiswi ibiki byose n'umwanda bati tubwire icyo mwumve ikibazo gikomeye nkawe tubwire icyo wumva gikwiye gukorwa iyi ntambara ikaba yarangira icyo kibazo kugisubiza birasaba bisaba indi mibare nari hagati
avuga ati nisubiza nabi urabo twenda usiga bati barete bawujyana ni nisubiza nanone nabi inkotanye zikazabimenya nange ndajya mu bare babanyabyaha ati nange ndabandi mu urumva ibanga ryo umvisha ibanga ryo kurama wowe dani umvisha ibanga ryo kurama literally Noneho nkomereza. Imana sinavuga ngo ni nje. Imana iramfasha. Ingaruro kuri bya bindi nababwiye. Vuga icyubona cyagirira abaturage akamaro. Nupfa uzapfe aribo uzize. Niko kuvuga nti njewe uko mbibona. Cyarangize intambara nuko leta yacu yakwemera kugabana n'inkotanyi ubutegetsi nta yandi mananiza nguye ngo bakagabana ubutegetsi ntibakagabana rwose nti ntabwo tukumvije subiramo ngo bakagabana ngo bakagabana bate ni kuri njye ndabona baringaniza atu yarapfuye ntaraye wowe uravuga ko baringaniza batsinzwe ndavuga ntahubwo kuri njyewe nkurikije akababaro k'abaturage bacu barimo bakeneye amahoro ndumva aho bigeze n'ubutegetsi twaburekera inkota nyizi ukabufata noneho tukazasubiraho mu matora abanyamakuru birabayobera nanjye ndavuga nti ndarikuze wenda ariko ikimana yanyeretse n'icyo kizaba ndangiza icyo kiganiro ariko mu gitondo perezidansi yantumyeho nsobanura ukuntu natanze ubutegetsi wino tubwire yego ndabwira nti banyakubaha ubwo nahamagawe n'umukoroneri witwa Gasagatwa ari umunyamabanga sekereteri paritikuriye umunyamabanga wihariye wa perezida Habyarimana ijyanye n'umutekano ndamubwira nti rwose ijambo navuze ngira ngo intambara ibe yarangira ni irangira abaturage bayemere ni de badapfuye kugira ngo bazabashe kudutora inzibacyubo yaguye irangiye ngo urabyizera ko basa dutora ni ndabyizera rwose ngiye mfite abaturage nabanje nabo kandi ntabwo ashobora kuntengura bo barandika ndataha ngira imana ndabikira ariko baza kumpa ikindi kizamini gikomeye muri zone tampo zone tampo murayizi zone tampo ni ahantu inkotanyi zari zafashe hose hanyuma amahanga agategeka ko zisubira iyo zari zaturutse mbere aho hantu zikahava kandi hari hanini cyane inkotanyi nazo ziravuga zitari ko nituhava ntabwo bo twahambuye bakwiye kuhasubira bati ibyo mwifuza ni iki bati nuko batoresha abandi bayobozi ubwo rero abategetsi ba MLND bose bari bavuyiriye noneho inkotanyi kandi zo zari zibiri mu baturage noneho muri perezidansi barampamagara rero barongera barampamagara bati dore ejo bundi baravuze ngo ufite abaturage none muri zone itarangwamo imigurwano muri zone twavuyemo bagiye gutora dukeneye ibyo wavuze dukeneye ko MLND dutorwa turabikeneye batubwiye ko bafite niwe wabivuze yavuze ni kampaye ko rwose nta n'undi muntu tuzoherezayo gukora mitingi nta wundi tuzoherezayo ni wowe kandi warubivuze ndavuga nti mana yanjye
ongera umpagarare ho uyu munsi se dese nuko ndabiho ndi cyo kora nkaje muri zone aho ngaho abasirikare b'u Rwanda bavuye n'abategetsi niki bajya mu baturage ariko sinkore meeting noneho rero igihe cyo gutora kigeze ngira kwiyambaza imana cyitumye navuze nti bajene mwagize neza kuko muravuga imana ndayibwira nti imana ntabara rwose emere ndira mpitana niba idatowe kandi ntabwo iri buze gutorwa abaturage babana n'inkotanyi ntakuntu iri buze gutora mbese ubu urumva imana itora isabaga ibintu bidashoboka yarabishoboye buraye buri buke baratora imana yampaye igitekerezo cyo kujya kubwira abo bayobozi ba MND bakuru ngo bampe amatagisi atandatu amatagisi izi ngizi zatwegera za kera nyine iza kera ziriya zitakigera mu mujyi nizo zari twatwegeranye twatwegeranye dutandatu noneho ni kandi mu nteganyirize naho nzacumbikira abantu banjye bazadutora ni kandi muzabagaburire imodoka barazimpa ndagenda ako kanya nta telefone izi telefone za mobile nta zari zihari ariko twabaga dufite uburyo bwo gutumanaho cyane bazatora nk'ejo nko nandikira abo bantu bari baratoye bageza ku rwego rw'amasegiteri abo mu masegiteri nibo bari bazaterana bagatora burugumesitiri abo bose bo mu makomine yose yiriye mbatumaho bamwe ko duhurira muri Buranga hariya ugenda za Gisenyi yego abandi ko duhurira kuri Nyirangarama isahi ni mbabwira ko duhurira nko mu masaa 9 mfite icyo ngomba kubabwira imana iramfasha bose baraza nta n'umwe wasigaye ni mujye muri aya mamodoka ndababwira tugeze iriya abashoferi bakandagira umuriro saa 12 nari mbagejeje hano banyereka aho mbashyira nabagaburira babana icyo kunywa birangiye ndababwira rero kuva kera nabasabaga amajwi mukantora none ubu ndabasaba amajwi ya MRND ndashaka ko muri Cyeru mu yahoze ari komine Cyeru mu yahoze ari komine Nyamugari na Butaro mutora umukandida wa MRND akaba ari we utora akaba ari bo baba baburugumesitiri muri Cyeru Nyamugari na Butaro barambwira bati nta kintu wadusaba tukikwangira ati n'ikimenyimenyi wadutumyeho dore twese twaje bati kandi ntabwo byari bitworoheye nuko turabacumbikira mu gitondo ndabafata nkajya mbageza ku biro by'itora hasigaye iminota 5 yatagira n'ubabwira ati muhindure ibitekerezo babwira muhindure ibitekerezo barinjira bose batora abakandida ba MRND babari baba baburugumesitiri imana ibigukijije gutyo imana ibinkije nsigara mfite ubwoba gusa inkotanyi n'izirimbi mbese ibyo bintu binteye kwibaza nkwibarize nk'akabazo gatoya buriya umuntu ushyigikira leta iriho ni urugero rwiza rw'umuntu ukunda igihugu umuntu udashyigikira leta iriho se ni urugero rwiza rw'umuntu wanga igihugu nikimajije ushyigikira leta iriho ni urugero rwiza rw'umuntu ukunda igihugu wowe ubundi ugomba gushyigikira leta iriho ugomba kuyumvira ugomba kuyubaha
kandi ugomba kuyikundisha na rubanda ni cyane ati bigusaba utitaye kubyikora niyo yabikora ibintu bibi ah igihe utarayivanaho cyangwa ni ngwayivaneho icyo wakwirinda ukwijandika nibivuze iti mwice ukora ku buryo utica yego nibivuze iti biba amacakubiri hariye bireke nuko mbikubwiye hose nakoze nubu ngubu ndabivugira kuri televiziyo ntihabuze wenda abariho icyo gihe banyumva ariko bose bakubwira ko ntigeze ndangwa nivangura kandi ryari ritegetswe ubwo ugomba gutoranya ukumva ibyo leta ikubwira ariko ibyiza ukabikora ariko ibibi ibyiza ukabikora rwose cyane ni sawa cyane ngira ngo turaza kugenda tugana no ku musozo mu minsi ishize nk'uko wabuhoze ubivuga ministre w'ubumwe bw'abanyarwanda yagukozeho ubushakashatsi ndetse anatangaza yuko ibyakuvugwaho ko wandikiye Kangura atari byo imyaka 30 y'ibyo bintu bikuvugwaho nta uravuga yuko atari byo gara ubuzima bumeze gute kuba yarabivuze n'uno bivuze iki ku buzima bwawe kuba yaravuze ko atari byo mu by'ukuri atarabivuga buri mwaka mbere yuko dutangira icyunamo ndetse no mu cyunamo abarwanya leta y'umwe bw'abanyarwanda baba hanze basohoraga ya numero ya Kangura banyitiriye yego irimo ibitutsi bakayisohora bakayikwiza ku mbuga nkoranyambaga bakavuga bati leta y'i Kigali irabeshya ngo irwanya bicanye mu kurwanya bicanye irarobanura ni abayirwanya bicanye ntiyabanjirije kuri rucagu bicanye hariya yego buri gihe buri mwaka handika mvuga ntiyari kubyo muvuga nge narwo nitandukanije nabyo ariko umwaka utaha bakongera muri iyi myaka 31 yose narakomeretse cyane buri mwaka wagutegereje ariko mbere na mbere kuri amatora yo muri zone tambo mbere kitandukaniro rya za leta FPR yamenye ko Rucagu ari we watumye batsindwa wazanye turutu tukumanyeri ayimanuki oya ntabwo bari ba ntabwo bari bazi uko gusa bamwe gusa nyine nyuma bambonye barambiye bati twageraga ahantu tugiye gushaka abantu bacu bati Rucagu yabatwaye twagera hari abati Rucagu yabatwaye arahanyuza bikorera gutuntu twa waratumye dutsindwa hariye ariko bakabivuga nk'imfura nta mujinya batari abadutsinze icy'ubutwe rwose batekerane icy'umutwe kabisa ntabwo bigeze babimpora ahubwo ni mbonye n'undi mwanya wihariye wo gushimira inkotanyi na FPR inkotanyi kuko yaba ari nk'ibyabaye kuri MLND yego baba mbadarasize mu kantu ko gushimira inyibutsi imodoka yitwa Matswe n'umugabo yego modoka yiswe Matswe n'umugabo niwe wajemo uyu ahindura yije nzaza kugusura inyinya nzana gutwara uzantware muri Matswe n'umugabo yabajijwe Bwana Boniface yabajijwe nimba kuko yanditse ibyo bintu muri icyo kinyamakuru aravuga ati ngiye ntabwo navuga nabi inkotanyi n'ibintu zankoreye ati zansubije imodoka yanjye ntabwo nagukoreye ibyo bintu ati Matswe n'umugabo kandi nibyo yari imodoka yo mu buhe bwoko iyo ngiyo y'icyo gihe yarashaje iyo nise Matswe n'umugabo niyo naguze muri leta y'ubumwe bw'abanyarwanda niyo wajemo oya naje mu yiti naje mu yindi ikorera utuntu twa niyo ntazina wayihaye nayo ko yegoreye buze muri leta y'ubumwe iyo wajemo iyo najemo ntabwo nkunda kwigendamo cyane iyo nise Matswe n'umugabo nizi ziryoshye cyane za vewiti cha vewiti
Ni sawa cyane. Icyo navuga aho ngaho byahoraga bindya ariko mu nama nkuru z'igihugu ngasaba umwanya wo kugira ngo nisobanure ariko abayobozi bakambwira bati ntabwo ari ngombwa twe turakuzi turakuzi uri sobanu wakwisobanura kuri bariya se hari igihe uzabashimisha na rimwe noneho rero uravuga uti noneho bigiye gutanga iki kuba bigiye gutanga iki mbere na mbere ababivugaga ngira ngo ntabwo bazabireka birashoboka bazabivuga ku bundi buryo kuko nta uneza rubanda yego nta uneza umwanzi ntacyo yeza atakoze kugira ngo neza abayahudi ariko igiti yariye aha wewe zirangura nabe bazigukuye ntiwagaruka se sha buriya rero kizere cyo ntacyo baba ntabwo navuga ngo bazabireka ijana ku ijana icyo kora icyavuyemo nuko leta y'ubumwe bw'abanyarwanda ibinyujije kuri ministre honorable ministre w'ubumwe bw'abanyarwanda n'uburere mboneragihugu agatangaza iriya nyandiko akanavuga n'ijambo ryiza hari bamwe mu banyarwanda bari bashyigikiye leta batari bazi ko Rucagu yitwaye neza muri ibyo bintu bakekaga batumva ubwo leta yamushyizeho reka tujye tumwubahira ko leta yamushyizeho ariko tumuzi rwose nta kuntu yaba ataragiye mu byo bene wabo bakoze na leta na leta yarimo kandi yari umuyobozi ahubwo ni icyo batangaza umuntu wari umuyobozi muri emerende yananirwa gute gufatanya nabo ubu abo ngabo bakunda leta ariko bakaba bari bafite iyo ngingimira igiye kuvaho iyo ngingimira yavuyeho nagiye nabibona kuri message nyinshi nubona umuntu twari dusanzwe tubana ati noneho ndakumenya se buriya nibwo wamenya noneho ubona twaganira neza nisanzuye icyo nakuye mu rwose yego ni sawa cyane igihe kiba kiri kugenda dani kandi n'amasaha ari gukurangira ngo n'ejo nta kazi uri mu kanama cyangwa se mu itsinda ry'abantu bagishwa inama bimuguke muri politike kujyamo bisaba iki ese umuntu urimo aba afite izihe nshingano urakoze cyane itegeko rishyiraho inama ngishwanama y'inararibonye z'u Rwanda rivuga ko ujya muri urwo rwego abarengeje aba nibura atari munsi y'imyaka 50 yego icya kabiri akaba yarakoze mu nzego nkuru z'ubuyobozi bw'igihugu akaba atari mushya rwose akaba yarakoze mu nzego nkuru z'ubuyobozi bw'igihugu kandi afite uburambe buhagije muri izo nzego z'imitegekere y'igihugu akaba arangwa n'ubunyangamugayo akaba arangwa no gukunda u Rwanda njye nkunda kuvuga gukunda u Rwanda mu gihe mwebwe muvuga gukunda igihugu mvuga gukunda u Rwanda kuko u Rwanda iyo uruvuze ushobora kugendana wazatahuka rutahana
ariko ujyanye igihugu naho ugiye haba hari igihugu yego ingingo yindi rero no gukunda kuba yararanzwe no gukunda u Rwanda yego kandi akaba naho yijanditse mu macakubiri yivangura ndetse n'ingenga bitekereza ya genocide noneho inshingano rero no kugira inama guverinoma ku murongo mugari wa politike ndetse yaba muri politike y'imiyoborere yaba muri politike y'ubukungu bw'igihugu yaba muri politike y'imibereho myiza y'abaturage n'ubutabera ni muri domaine zose kandi bakaba batanga ibitekerezo babyibwirije cyangwa babisabwe yego nuko bimeze rero okay ni sawa cyane Dani ubu nitwareka muze tukamuherekeza bo reka tumureke utandizera tudushobora kuzamusura birambuye tukanajya muri iyo modoka Maxwell numugabo kayihe umuntu yazagikora ari kuri iyo modoka iyo kuri iyo modoka twitonze rusanga mu rugo cyangwa haza tugakorera kuri Maxwell numugabo ikiganiro ngira ngo abadukurikira nabo bazaba bagitegereje tugana ku musozo ni iyihe mpamba y'ubutumwa wabwira abajene n'urubyiruko badukurikiye mushobora kuzabageza mu myaka yabo y'ubukure kandi bakiri inyanga mbere na mbere iki kibazo ni cyiza cyane Rurema turi kumwe ukagira Imana Rurema wanjumuje watumye mvuga nabi watumye mvuga ntafite ijwi ryiza kuri televiziyo ariko icyo Rurema ashatse uragikora Rurema ntabwo wamuhakanye nta wamuhakanye naho wabahe wabaheze bo wanyura noneho nashimijwe yuko yambwiye ati iyi radiyo yumvwa n'abajene benshi cyane byanshimishije kuko abajene nibo mbaraga z'igihugu nibwo bukungu bw'igihugu nibo mizero y'igihugu nibo shema ry'igihugu ariko kugira ngo izo ndangagaciro zose zibagumeho yego birashaka kwemera uburere bwiza uburere buri bwirinda ivangura iryo ari ryo ryose uburere bwirinda ingengabitekerezo ya genocide bakayanga n'imizi yayo yose bagakunda u Rwanda bagakunda n'abarutuye nta vangura yego bagaharanira ubwabo kwihesha agaciro no kugahesha urwababyaye bakirinda kujya basamara ngo bajyane n'ibiguruka badashishoje urubyiruko rugomba gushishoza rukareba kure rukasaba n'Imana kurufasha kugira ngo rubashe kure kureba kure nkuko nababwiye ibyo nanyuzemo byose kwabaye gushishoza kureba kure kugendera ku ndangagaciro kandi rero abajene cyane cyane abari mu mirimo bakirinda umuco mubi w'umururumba ubusambo n'indanini kuko ibyo nibyo byasenye iki gihugu cyacu umuco mubi umururumba n'indanini umuco mubi umururumba ubusambo n'indanini uko ari bitatu yego nibyo byasenye iki gihugu nibyo bishobora no kongera kugisenya turamutse tutabirwanije n'ubundi nkuko mu mpaye umwanya imbere y'urubyiruko mu by'ukuri
sinana kwanga kuvuga ngo muzampamagara nabyiteguye nandike ingingo urubyiruko rushora kugenderaho zose rukagira amahoro n'u Rwanda rukagira amahoro ndabashimiye cyane kandi abatwumva ngire ntingenga bitekerezo ya genocide tuyirandurane n'imizi yayo yose tuyitwike ishye ikongoke ubuziraherezo n'amashyingo kaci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 k
kuvuga yuko abantu bagukunda abenshi ndetse bakurebera ibintu bigiye bitandukanye ndetse banavuga yuko baramutse bakoze nkuko wako ukora imibereho yawe ukutekereza bishobora kubageza kuri byinshi ari indirimbo ya gospel cyangwa y'Imana urya ukunda kuririra musore ya idushyiriraho mu gihe turi kuguherekeza Divandiste kandi aba divandiste ni inshuti zanjye kuva kera bajyaga banshakira amajwi ku ngoma ya kinani ni inshuti zanjye cyane ni inshuti zanjye hari akaririmbo kagukorera nigeze kububakira urusengero hari akaririmbo rero bajya baririmba ngo nta joro rizabayo wayisimenya Aha, okay. Nisaba cyane. Bidukorere hanyuma duherekeze Bwana Boniface. Abatumirwa benshi baracyahari ndetse n'amakuru agiye atandukanye uko ugomba gukora. Nugukomeza kwishimira ko wahisemo Isibo TV ukakomeza ukaryoherwa na Sunday Choice Live. Ndacyahari Daniel Ramaracyahari n'abatumirwa baracyahari muri rimbyi ni Enoch. Let's go.